tukurate shongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango niwo mizero Shalom, urugo rwiza n'ijuru rito. Mu rugo rwiza umugabo n'umugore barafatanya, bagafatanya imirimo, bakajya inama, kandi buri wese akishimira gutanga umusanzu we mu rugo. Hari abagabo bava mu kazi, bakicara mu ntebe, bagashyira akaguru ku kandi, bagatanga amabwiriza, bagatongana. Hari n'abagore bava mu kazi, bakaza bakicarira, bakareba filime, bagatanga amabwiriza, ugasanga ntibagera no kubana bibyariye. Byose bikamenywa n'umukozi, ibyo atakoze bigapfa. Cyangwa se umwe mu bashakanye akaba aravunika, undi yicariye atazi iyo biva n'iyo bijya. Gufasha uwo mwashakanye ni itegeko ry'urukundo, kandi nta muntu n'umwe utahatananiwe. Wikwirebaho rero cyane, aho guharanira gufasha mugenzi wawe, kandi ntuzigere wibeshya ko gufasha mugenzi wawe bigucisha bugufi. Hari n'ababyitirira uburozi ngo abafatanya barabaroze, ahubwo abarozwe n'abadafatanya. Kuko kuba wafasha umugabo wawe cyangwa umugore wawe nta kinego kirimo. Kuba uri umugabo ukaba wakuhagira umwana wawe wibyariye bwite nta kinego kirimo. Kuba watekera urugo rwawe nta kinego kirimo. Kandi mu rugo nta murimo n'umwe ugayitse. Mugabo nawe mugore nimufatanye, kuko abana banyu nibabona mukora nabo bazaha umurimo agaciro. Imana ikube hafi, ikumurikire, kandi umugisha wayo uguhoreho, urakabaho.